ni inkuru navuga ko iri gukomeza kugarukwaho mu bitangazamakuru, imbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye cyane cyane zo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, muri Afurika muri rusange. Ni amakuru ubona ko ari gukomeza kugarukwaho cyane n'abantu benshi bagiye batandukanye, aho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bari gukomeza gupostinga uyu mukobwa witwa Diane Shepkimwa. Ngira ngo uyu mukobwa ni umukobwa mu minsi yashize, donko abantu bumvise uburyo uyu mukobwa abayeho, abantu benshi bagira amarangamutima. Hari impamvu burya buri bintu utumva tukugezaho inkuru ngo ni ukugira ngo wishime, cyangwa se ni entertainment, cyangwa se kugira ngo amakuru uyamenye gusa. Gusara amakuru tubagezaho kugira ngo mu by'ukuri mwigiremo, cyane ko ariyo ntego yacu, kubigisha, kubamenyesha, ndetse no gutuma mwidagadura no gutuma mwishima. Izo nkuru rero tugenda tubagezaho, ujye witoranyiriza muvuga uti iyi nkuru insigiye iki. Impamvu mpisemo kukugezaho iyi nkuru y'uyu mukobwa, ngira ngo nubona aya mafoto y'uyu mukobwa wagiye uyabona ku mbuga nkoranyambaga ari kugenda ahererekana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ibi ni ibintu muri iyi minsi ubona byadutse. Ndakugezaho ubuhamya bw'abantu benshi bagiye batandukanye bahuye n'ibintu, cyangwa se nisanganya uyu mukobwa nawe yahuye naryo ubwo yajyaga muri bira bihugu by'Abarabu muri Arabia Saudite. Mwabantu mwe, birababaje cyane ibintu byabaye kuri uyu mukobwa witwa Diane. Diane ni umukobwa afite imyaka 24, ngira ngo amafoto uragenda uyabona. Donko ni umukobwa ubona ko ari mwiza, yari mwiza cyane atarahindanye. Uraza kuza kuba wagira amarangamutima bitewe n'ibintu byabaye kuri uyu mukobwa muri Arabia Saudite. Yari umukobwa mwiza cyane ubona ko afite umubiri, ni n'umukobwa wigaga mu gihugu cya Kenya muri university yara mu gihugu cya Kenya yitwa Meru. Hanyuma uyu mukobwa agira gutya, ubwo yiriraga muri iyi kaminuza abura amafaranga kugira ngo akomeze kwiga. Hanyuma ikintu cyaje kuba nuko uyu mukobwa yabonye amahirwe yo kujya muri Arabia Saudite, cyangwa se muri ibihugu by'Abarabu gushakayo akazi. Hanyuma uyu mukobwa ibintu yiteze yaje kuza kuba yahura n'isanganya muri iki gihugu. Ibintu yiteze ko mu by'ukuri azabona amafaranga akabeshaho umuryango we, dore ko akomoka mu gihugu cya Kenya. Hari impamvu nakubwiye mpisemo kukugezaho iyi nkuru, kuko ni ibintu nakubwiye ko byadutse muri iyi minsi byo kubona amalinki ya opportunity muri ibi bihugu, gutyo gutyo ugasanga abantu baraplayinze. Hari na bamwe mu bantu bo mu Rwanda byabayeho. Hanyuma uyu mukobwa mu kubona aya mahirwe, we yumvise ko mu by'ukuri ariyo mahirwe yo kubaho neza, donc agiye kubaho mu buzima bwiza muri iki gihugu cy'Abarabu. Hanyuma umukobwa afashe rutemikirere agera muri Arabia Saudite. Hanyuma ukuntu byaje kugenda ngo yakoraga imirimo ivunanye cyane, ndaza kuza kubona kubye ko ndaza kuza kubona guhubuhamya bw'abantu byabayeho ndetse b'abanyarwanda ndetse no mu Burundi byarabaye. Ndaza kuza izo stories zose ndaza kuza kuba nazi kubwira, ndaza kuza ko nanakomoza ku bantu ubusanga cyane kimbona ngo bahora muri za Dubai ibintu nk'ibyo ngibyo. Hari amakuru nayo ndaza kuza kuba nakubwira kugira ngo donc uze kuza kuba nshaka ko hari ikintu wigiramo. Hanyuma uyu mukobwa ngo agakoreshwa imirimo ivunanye cyane. Hanyuma ni umukobwa utarahabwaga ibiryo mu by'ukuri nk'uko bikwiriye. Hanyuma umukobwa agakora akazi kavunanye ataruhuka, ndetse anafungiranye ku buryo atasohoka ahantu uyu mukire yamukoresha. Hanyuma uyu mukobwa ngo umubosi we yaje kuza kugira misiyo y'akazi, ngira ngo yagiye mu kwezi kwa gatanu,
hanyuma muri icyo gipangu asiga amubwiye ko agomba kuzataha iwabo muri Kenya ari umurambo. Hanyuma uyu mukobwa ngira ngo uragenda ubona amafoto navuga ko yazengurutse ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi baza kuza kuba bagira agahinda bitewe n'ukuntu uyu mukobwa yarasigaye angana. Ubona ko amavugufa yasusotse, ubona ko nyina merewe nabi cyane, inzara yamwishe. Ubona ko ngira ngo wabonye ikigereranyo amafoto kuri iyo screen yawe, uburyo uyu mukobwa yarasigaye angana. Hanyuma nakubwiye ko yavuye muri Kenya kwirihira bimunaniye, ati reka njye gushaka amafaranga. Ni kenshi tugenda tubona link ku ma social media agiye atandukanye, bati wenda tuvuge muri Iraq harimo akazi mwaplayinge mugende, hari no mu bihugu bya Afrika nabyo busanga abantu baplayinga, bati mugende mujye kubona akazi. Ati hari opportunity muri bihugu, hari opportunity abantu bahari barashaje ku buryo donc bakeneye urubyiruko kugira ngo rugiye gukora akazi bahembwa amafaranga. Hanyuma bamara kugera yugasanga imirimo babahamagariye ni imirimo iteye agahinda, iteye n'isoni, ndetse ugasanga bamwe bategererejwe urupfu, donc babahamagariye urupfu kugira ngo babice cyangwa se babagurishe. Ibintu nk'ibyo ngibyo bibabaje cyane. Hanyuma ibintu bibaye kuri uyu mukobwa, hanyuma leta ya Kenya irahagurutse nyuma y'ukubona uyu mukobwa wagiye muri Arabia Saudite atangiye kwangirika. Hanyuma leta ifatanije donc ni ambasade ya Kenya mu gihugu cya Arabia Saudite muri bihugu by'Abarabu, hanyuma kugira ngo uyu mukobwa aze kuza kuba yabatabarwa. Nakubwiye ngo ari impamvu nahisemo kuba nakugezaho iyi nkuru, ni ukugira ngo iyi nkuru uze kuba wayigiramo. Mbere y'uko nkubwira buri kimwe, ese bimeze gute, ni irihe somo ushobora kuba wakura muri iyi nkuru, ese mu by'ukuri ni ubuhe buhamya nakubwiye ko ndaza kuza kuba nakugezaho, komeza unkurikire. Nuko aka kanya ari amakuru meza, nyuma y'uko abantu benshi batabarije umukobwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ambasade ya Kenya ifatanije n'ubuyobozi bwa Arabia Saudite, donc ambasade ya Kenya muri Arabia Saudite baje kuza kuba batabara uyu mukobwa aho yarategereje kuba yafite. Kuri ubu ngubu akaba yabonanye n'ababyeyi be muri Kenya, gusa habanje kuba treatment kugira ngo barebe uko ubuzima bw'uyu mukobwa buhagaze, niba ubuzima bumeze neza. Hanyuma ni ibintu bikomeye cyane kuko baza gutabara Diane basanze ngo ari hafi gushiramo umwuka. Ni umukobwa urumva kwiheba, negereje urupfu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma uyu mubosi wo muri Arabia Saudite yamubwiye ati rwose ati ndi hafi, nibigira gutya nzaza ubundi uzata cyangwa se uzasubira iwanyu, mu by'ukuri uri umurambo. Ni ibintu bikomeye cyane. Hanyuma ni ibintu bikunze kuba ku rubyiruko, ugasanga bagende babona link nk'izi gizi nk'uko nabikubwiye tugitangira, ugasanga agize gutyo umuntu ayikanze, hanyuma yujemo ama information, hanyuma baramworiyanse, hanyuma bigeze igihe yurira indege. Ngira ngo hari abantu byabageho, ni hano mu Rwanda abo bantu byababayeho, ubwo butumwa navuga ko nibyo bintu byarasakaye cyane, abantu bigeze bamenya ayo makuru. Ngira ngo uraza kuza kuba ubwana twandikira muri comment. Abo bantu babagiye, ngira ngo amakuru nakiri bari abantu bane. Hanyuma abo bagiye, ngira ngo igihugu cyo bagiye ubanza ari muri Afrika, ako n'ubundi ni muri ibyo bihugu nyine n'ubundi byegereye ruguru yo ruguru. Hanyuma mu kugerayo akazi babahaye cyari igipangu gifunze, hanyuma akazi babahaye n'abantu bashimutaga abantu, bya bindi bavuga ngo ubucuruzi bw'abantu. Hanyuma ikintu bakoraga n'abantu ngo bakuragamo imitima, hanyuma iyo mitima bakabayigurisha impyiko, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma abo bantu akazi ngo bakoraga
akazi bakoraga ngo kwari gufata abantu donc bakuyemo iyo mitima bakuyemo ibintu by'impyiko hanyuma abo bantu bakabafata ngo bakajya kubata mu ruzi niko kazi bahoragamo babatera ibintu by'imiti ibintu bibyo urumva nyine umuntu muzima wakuwe mu gihugu cye akunda hanyuma ngo agiye guhabwa akazi agiye gukorera amafaranga yisanze mu gipangu kimeze buryo imirambo donc yangiritse ngira ngo sinzi ukuntu uriho urabikurura nyine mu mutwe wawe ukuntu ibyo bintu bimeze ukuntu byaje kugenda baje gushaka uburyo aha hantu bahava ngira ngo na abantu bigiriye inama bari abantu bane bari barabwiwe ko uzatoroka bakaramuka bamufasha bazamurasa dore kugo ni n'abantu nyine bahoraga barinzwe ku buryo na hantu bacaga bagaburirwaga imyumbati donc kukugira nyine nk'igisimba urumva niba mu bosa ameze gutya bameze nk'igisimba ameze nk'u donc ni nk'ikihe babameze nk'umwiyahuzi hanyuma babagira gutyo nyine bakabagaburira ibyo bintu ngibyo ngibyo n'ibintu ngo by'inyama batazi ngo nizi inka batazi ngo nizi ene batazi ngo nizi inyamaswa bakabona babazana ibintu by'inyama urumva ni ibintu donc ushobora kuba wakura misomo hanyuma ngo ni ibintu byabaye mbere yuko abo bantu babatwara babanje gutanga amafaranga iwabo ngo basigare barya nyine baragupoma ishinga amafaranga gutya tuzasiga umuryango umeze neza hanyuma namwe muze mukorera amafaranga hanyuma ukisanga mu bintu bimeze gutya ni ubugome bukomeye cyane kuko ngo ubwo bageragezaga gutoroka umwe muri bo yararashwe abo bandi batatu barataha barabondora bari barapfuye amagara nyine nawe ingira ngo uri urabyumva nyine ibintu baryaga nyine kugira ngo bakugire ikintu cy'igisimbo yuterura nk'imirambo yangiritse hanyuma ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo uriho urabyumva uko nari ibintu biteye ubwoba hanyuma abo bantu batatu nyine barokotse bagize imana bajya kuri ambasade hanyuma bagaruka mu gihugu cy'ababyaye ubwo ni ubuhamya bwa mbere hanyuma ubundi buhamya ni umukobwa w'umurundi nawe wakoreraga mu bihugu by'abarabu nubwo igihugu cya Kenya gishimira leta ya Arabia Saudite kuba mu by'ukuri bafashije umukobwa gutaha uyu mukobwa we avuga ko hari abandi bagenzi be inshuti ze bari baramaze kumenyana n'ubundi bari muri iki gihugu cya Arabia Saudite n'ubundi bakoreshwa imirimo ivunanye kandi babayeho nabi nabo babayeho mu buzima nk'ubwo yarabayeho akavuga ati leta mugira ikintu mukora ni benshi nubwo ari njye menyekanye ariko ni benshi bari muri ibihugu by'abarabu b'abanyakinya b'abanyafurika nyamara babayeho nabi bakoreshwa imirimo imeze gutya ya bunyamaso ngira ngo nakubwira ngo umukobwa n'ubundi we w'umurundi ngira ngo iyo nkuru nayikugeje wakoreraga n'ubundi abo barabu hanyuma igihe yageraga cyo kurwara baravugaga bati genda ujye kurwarira iwanyu batakazi ntabwo kigashoboye donc ni ibintu ukuntu abanyafurika donc batitingwa muri ibihugu by'abarabu batitingwa ngo mu buryo bwa bunyamaso ku buryo ubusanga donc bagufata uko babonye yego bishobora kuba atari bose ariko ngo hari aba bose mu by'ukuri bahakaza abanyafurika ugasanga gukora nta kuruhuka donc ugasanga ubuzima bwa bw'umunyafurika ntabwo bwitaweho ngira ngo umukobwa byaje kurangira nitabye imana birangira banarangisha bakavuga batera umukobwa waguye muri bihugu by'abarabu meze gutya ya Dubai hotspot ibintu biberayo aho ushobora kumva ko nyine donc ibihugu by'abarabu ku banyafurika like batiritingwa nyine bya bunyamaswa bafata bunyamaswa ibaze ko nk'umwarabu w'umukire ajya hariya akavuga ati njyewe nkeneye abantu nkubita inkoni hanyuma ukagenda ngira ngo ibibera Dubai potipoti mugenda bikurikira wenda ushobora kuba utanabizi hari igihe ubona wenda ngo abakobwa basireye kuri nyine muri za etaje nyine zo hejuru nyamaze ugasanga nyine ategiye ngo imbwa ngo iramurongora ugasanga nyine wenda nk'umukire afite imbwa wenda nk'eshanu zirara zimurongora
ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga wenda swingi ziwe zo umukire wicaye arafite amafaranga yiwe niba yumva atarajya kuri wese kukunyara mu kanwa kukwituma mu kanwa ngira ngo uze kuza kumbabarira wenda nze kuza kuba nakwisegura yo wenda nshobora kubivuga wenda uri nko kuryo ugasanga ntabwo bigenze neza ariko ndiho ndakubwira kugira ngo mu by'ukuri bishobora ko byakugwa nabi ariko mu by'ukuri ni isomo rikomeye cyane ese mu by'ukuri imbuga nkoranyambaga tuzifata gute ugasanga ubonye link urayaplayinze ugasanga wisanze muri ibyo bintu bimeze gute so twagakwiye kuba twashishoza ibintu nk'ibyo ngibyo tutazi wenda iyo gahunda ya Dubai poti poti ngira ngo wenda nzabikugezaho mbese ibiri full nzabikugezaho mu magambo arambuye nibikiberayo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ni ibintu bikomeye cyane ndetse binateye agahinda kuvuga ngo bagwaye miliyoni 30 hanyuma bararara wenda nimbwa zirara zikujyaho hanyuma bakire wenda barya abagabo nka batanu babakire ugasanga nizo swingize ugasanga like ni ibintu biteye agahinda cyane ndetse binasebeze cyane kandi burya roho nziza itura mu mubiri muzima nose ubukwirirwa urongorwa n'imbwa mpaka bugacya ukongera rero ugasubira ukongera ubusu ubupfa gute ugasanga inkoni wenda niba swingiza umukire ari inkoni wenda 300 kubita baragwa miliyoni 10 miliyoni 20 ugasanga nuko nguko bimeze like ni ibintu navuga ko biri gukomeza kuba byagarukaho cyane ariko kandi abantu benshi bakavuga bati Imana ikoze igitangaza kuba uyu mukobwa witwa Diane atashye avuye muri bihugu by'Abarabu hanyuma agashima Imana ati ariko mu by'ukuri nubwo ntashyara abandi nabo bameze nkanjye leta nitabare ibintu nk'ibyo ngibyo na makuru ubona ko ari gukomeza kuba yagarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ndabakunda cyane nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV uwiteka akomeze abarinde niba utarakanze subscribe kandi subscribe like share ndetse na comment hanyuma nitujye dushyiraho inkuru we ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu. Astravista uwiteka akomeze abarinde.